Amazimwe ashiriye gishiki, cyangwa se amazimwe yashiriye gishiki. Uyu mugani Abanyarwanda bawuca iyo bawerekejeho inteko y'inkike, nibwo bagira bati amazimwe cyangwa se amazimwe yashyiriye gishiki. Umugani rero wakomotse kuri Rugereka w'Umwega. Uwo mugabo ngo yari atuye Inkobwa ya Gishike ahasaga mu mwaka w'1800. Icyo gihe rero ngo hari mu Rwimo cyangwa se Rwabugiri, nibwo yari ari kujya ku bwami, aribwo yima mu mwaka w'1855. Mbere y'urwo rwimo rero, uwo Mwega Rugereka yari umutoni wo kwa Rwogera mu bakadasohoka. Rugereka rero yari atuye nanone ku Rwesero, akagira n'urundi rugo aho bitaga mu Nkobwa ya Gishiki, aho ni muri Butare. Aho Rwogera rero atangiye yima umuhungu we witwaga Rwabugiri nyine, nk'uko twabibonye haruguru. Ubwo Rwogera rero wakimara gutanga, rubanda bahimbiye Rugereka amagambo adahuje, amagambo nyine y'ubugome. Bamwe bati niwe waroze Rwogera arogana Nkusi na Rubega, abandi bati niwe wishe imvura mu Rwanda. Babikoraga rero kuko muri icyo gihe mu Rwanda hari harateye amapfa, hari inzara nyinshi cyane. Niko rero kwiyitirira uwo mugabo Rugereka bati iyi nzara ni Rugereka, ni Rugereka wayiteye, yewe baranayimwitirira. Nuko rero ngo ubugome buramuhama. Kuva ubwo rero ibwami batangira kumwanga, ariko babura inzira yo kumutanga. Amaze kubimenya rero yigumira iwe, agumya gushyamirana na Murorunkwere nyina wa Rwabugiri, dore ko Rwabugiri bamwimitse akiri umwana muto. Abikora rero agahora ashyamiranye na nyina, ndetse ngo yari akitwa Sezisoni nyine Rwabugiri. Iryo ni ryo zina rero rye ryo bwite, kuko iryaje kumuhama rikitwa Rwabugiri yaje kuryaka undi, aryaka Rwabugiri mwene Gaceyeye, amwita Rwakageyo kubera yuko yumvaga iryo zina ritamubereye. Ararimwambura rero aza kwitwa Rwabugiri, Nyirubugiri, nyir'igihugu nyine. Amazimwe rero ahererekanwa ibwami no kwa Rugereka. Ibwami bagakeka ko Rugereka azabatera, nawe agakeka ibwami ko bazamutera, bituma yigumira iwe. Nuko ibwami bagahora bashaka kumutera, ariko bakamutinya. Bamutinyaga kuko yari afite ingabo z'intwari. Amazimwe rero aba ariyo akomeza kwiyongera, ibya bindi byita nyine ngo ni urugamba rw'ubutita, urugamba rutarwana, ahubwo bagakoresha amazimwe n'urwango. Bimaze gutinda rero ibwami bagera ingabo zo kumutera. Rugereka arabimenya, nawe araza inkera yo kurwana n'ingabo z'ibwami. Mu gitondo iz'ibwami ziratera, ingamba zirambikana, bararwana. Rugikubita, ingabo zo kwa Rugereka zikubita inshuro iz'ibwami, bazigeza mu Rukari, aho nyine ni Mwima na Mushirarungu, niho ibwami bari batuye. Iz'ibwami rero zimaze gusumbirizwa, zikabamo umugabo w'umushakamba yitwaga Rukeramihigo rwa Sentimbo ya Kazenga, yari mwene Ndabarasa. Arahaguruka rero agarukana Abagereka, iz'ibwami nazo zibakubita inshuro, zibageza ku Rwesero. Nanone Abagereka bakubita inshuro iyindi. Nuko Rukeramihigo, ariwe wa mugabo nyine w'intwari, arataha arashega. Ubwo yagarukaga rero, Murorunkwere aramureba. Murorunkwere nyina wa Rwabugiri ngo yari yicaranye n'umugabo witwaga Gashambayita. Abwira Gashambayita ati jyana imyambi uyihe uriya mugabo ukunda kugaruka cyane, kandi umwitegereze umenye n'izina rye, ataza gupfa ntamumenye. Nuko Gashambayita ajyana imyambi Murorunkwere amuhaye, ageze hagati y'ingamba zombi ayijugunya imbere ya Rukeramihigo. Abagabo bo kwa Rugereka nyine, ni ukuvuga za ngabo ze, barekurira imyambi icyarimwe, bayihamya Gashambayita ku kuboko kw'indyo. Agaruka yiruka imyambi ikimuhanzemo, ni ukuvuga nyine imyambi yari ikiri mu kaboko ke. Ba bagabo rero bari kurwana ku ruhande rw'ubwami, aribo nyine bashakamba, babwira Gashambayita byo kumuseka bati tubwira igiciro cy'iyo myambi tuyigure. Bamaze kumuseka bayimushinguzamo, asanga nyirabuja aho atetse, ni ukuvuga nyine aho yicaye. Murorunkwere aramubaza ati nubwo wakomeretse bwose, ndagira ngo umbwire wa mugabo uri kugenda ugaruka ninde? Gashambayita ati ni Rukeramihigo. Murorunkwere biramushimisha, ahera ko yogeza Rukeramihigo, ashyira hejuru ati nabonye ahorera Inyarubuga, ni ukuvuga nyine Rwogera, nk'aho bava indimwe koko. Mu gihe bakibivuga babona Rukeramihigo aratagaguza imbere y'abashakamba. Yari afite isuri irimo iminega n'ubuhoro bwinshi. Rugereka nyine atera iz'ibwami, Urugo rwa Rugereka ziruha inkongi, hanyuma rurakongoka. Rugereka arapfa, apfana n'umuryango we n'Abagereka be. Iz'ibwami rero zirakomeza zitera n'urundi rugo rwa Rugereka rwari ruri Gishike, narwo ziruha inkongi, rurakongoka, rurashya. Ibwami rero muri icyo gihe bashakaga n'abandi bantu bose bari ku ruhande rwa Rugereka, barabahiga rero, n'abandi bari bafite imyumvire nk'iye, nuko barabica, barabarimarima, barashira, abari batuye muri utwo duce nyine twa Gishike. Nuko rero amazimwe yari ahanze mu gihugu arangiriraho, ashiriraho nyine Igishike muri urwo rugo rwa Rugereka. Inkomoko y'uwo mugani rero itangira ubwo, amazimwe yashiriye Gishike nyine iva kuri urwo rupfu rwa Rugereka n'inkongo cyangwa se n'ingabo ze zose zari zituye nyine aho Igishike. Niho rero byaturutse, Abanyarwanda bakagira bati: "Amazimwe yashiriye Igishike." Ni hahandi rero n'ubundi abantu bagira ibyo bapfa, hanyuma bakaza gukozanyaho. Bakozanyaho rero ugasanga bagize aho bavuga byose, bikaza kurangira biyunze cyangwa se umwe atsinzwe, nuko bakagira bati: "Amazimwe yashiriye Gishike." Kumarira amazimwe Igishike rero bisobanuye guhangamura intandaro y'amahane, ukayazimbura, hanyuma ibyari amahane bigashira, umwe agatsindwa cyangwa se abantu bakiyunga. Ngaha rero aho ducumbikiye umugani wacu w'uyu munsi. Uyu munsi twavuze ku mugani ugira uti: "Amazimwe yashiriye Gishike." Dukunda kubikoresha nyine mu buzima bwacu, ariko tutazi imvano, tutazi aho byaturutse. N'aha rero byakomotse. Tubibutse yuko iyi migani nyine nk'ibisanzwe tuyibasomera mu gitabo cyiswe Ibirari by'Insigamigani. Ni igitabo cya Minisiteri y'Uburezi, igitabo cyanditswe ahasaga mu mwaka w'1980. Niba wifuza kugira umugani udusaba rero, twandikire hasi muri comment, utubwire umugani ushaka, tuzawugushakire hanyuma tuwubagezeho. Turabibutsa kandi rero ko mwakwiyandikisha, ukiyandikisha ku rubuga rwacu Ibirari by'Insigamigani. Kwiyandikisha ni ugukanda aho hasi kuri subscribe, ahantu hari umutuku, hanyuma mukatwereka ko turi kumwe natwe. Mugire amahoro y'Imana y'u Rwanda. Rero Ibirari by'Insigamigani byo nakagaruka, tuzongere ubutaha. Umuntu nyamuntu si ubunini, umuntu nyamuntu si isura nziza, si indoro, si inseko ye, si n'ingendo. Umuntu nyamuntu si umwe bose bishisha, si umurenganya, si n'umuriganya. Umuntu ni nyamutima ukunda abandi. Umuntu nyamuntu si umwe gica, winjira bagakangarana, si umukubakubira mu nda ye, hafi mu irembo bishwe n'isari. Abakire n'abakene usanga bisanga.